twongeye tugarutse rero muri bya biganiro byacu by'ubuzima. Reka mbashimire mwebwe mukomeje kudutega amatwi, mwebwe mukomeje kuduha umwanya wanyu mukumva ibiganiro byacu, kandi hari byinshi mukwiriye gukora ariko mugahitamo kumva ibiganiro byacu, ndetse mukaba mwarahisemo iyi YouTube channel yanyu ya Mega Mind Life TV. Ni iby'agaciro kandi muri abantu beza, Imana ibongerera umugisha. Abatarakora subscribe reka mbasabe mukore subscribe, ndetse muniyandikishe mukore sabone, kandi mukande kukazogera, mukore share, like ndetse na comment, mutubwire ibyo mwifuza ko twabagezaho, kuko turi hano kuri mwebwe. Ntacyo twakwishoza tutabafite, kandi nta nicyo twageraho tudafite inshuti nkamwe. Niyo mpamvu buri munsi natwe nyine dufata umwanya tukiga ibintu by'ingenzi, maze tukabagezaho ibintu byabagirira akamaro kandi byabafasha, maze tugasangira hamwe imigisha y'Imana. Reka rero tuganire ku cyo bita depression. Mu magambo make ya depression navuga ko ni ukwiheba, ni ukwigunga, ni indwara ariko ifata mu mutwe. Ntabwo navuga ko umuntu wese ufite depression aba ari umusazi, ntabwo ari byo, kuko ubusazi buratandukanye. Twese turi abasazi ariko ubusazi bwacu buratandukanye. Ahubwo depression ni indwara yo mu mutwe, nkuko no gusara ari indwara yo mu mutwe mu buryo butandukanye. Depression rero ibintu biyiranga nuko habamo kwigunga, kwiheba, kumva wiyanze, ukumva nyine wowe ukumvamo ko uri muntu zero, nta kintu wimariye, kandi nanone ukagira ibitekerezo bitari byiza. Ibyo rero ni bimwe mu bintu biranga depression. Mu bintu rero bishobora gutera depression ni ibintu byinshi. Ushobora guterwa depression ndetse nuko wakennye mu buryo bugutunguye, wari umukire ruherwa, ariko mu gihe cy'iminsi, mu gihe cy'amasegonda, mu gihe cy'amasaha, bwa butunzi wari ufite bwose bugahita ukayonga, ukabura aho bwagiye, bitewe yenda se n'ibintu bitandukanye. Ibyo bishobora gutera kwigunga ndetse bikagutera depression. Ikindi gishobora gutera depression ni ukubura umukunzi, cyangwa se kubura abantu ukunda, abavandimwe, kubura ababyeyi wakundaga. Ibyo bishobora gutera depression. Kubura inshuti ndetse n'ibyo bita disappointment, heartbreak, ibi bishobora gutera depression. Wakundanaga nk'umuntu akaguhemukira, akagutererana, hari gahunda mwawe mufitanye, akakwanga mu buryo bugutunguye, kandi ntaguhe ibisobanuro bihagije byerekana impamvu. Ibyo byose bishobora gutera depression mu buryo utabisobanukiwe. Ikindi rero gishobora gutera depression ndetse nibyo bita past history y'ubuzima bwawe, mu bintu byakubayeho, past experience, yenda se ukagira ibintu bijyanye na trauma. Ibintu nk'ibyo byose bitera depression. Ikindi gishobora gutera depression ni indwara zitandukanye. Ibyo nabyo bishobora gutera depression. Ni ibintu byinshi rero bituma umuntu yigunga, ni ibintu byinshi bituma umuntu yiheba, ni ibintu byinshi bitandukanye. Ibimenyetso rero by'umuntu ufite ikibazo cya depression, cyangwa se umuntu wigunze, umuntu wihebye, nuko harimo guhora afite umunabi, cyangwa se guhora ababaye, guhora arakaye. Nanone ikindi ni ukumva muri we nta byiringiro afite, akumva nyine ubuzima ni zero, kumva kubaho ntacyo bimumariye. Ibyo ni bimwe mu bigaragaza umuntu ufite depression. Ikindi ni uburakari, ndetse akumva rimwe na rimwe ntacyo bimumariye,
kubaho. Ibyo bita nanone navuga mu ijambo ry'icyongereza irritability cyangwa se irritation. Nanone loss of interest, ukumva nta kintu ushaka muri wowe, nta kintu kikiguteye apeti muri wowe, nta kintu nothing that motivates you anymore, ibintu nk'ibyo. Then kubura energy, ukumva nta ngufu nta mbaraga ufite. Ikindi rimwe na rimwe ukabura ibitotsi nijoro nturyame, ahubwo ukabura umuntu uhorana ibitekerezo, uhora wigunze wicaye, uri umuntu nyine utaryama. Ikindi rimwe na rimwe bamwe hari igihe ibiro bigabanuka ugasanga umuntu yagabanutse, ariko hari n'abandi nanone biyongera ibiro bakabyibuha. Hari igihe depression ituma ugira apeti, ukarya cyane ukumva ufite apeti yo kurya, ibyo rero bizatuma nanone wiyongera ibiro. Ikindi ni ubwoba, ukagira ubwoba, wakumva abantu bavuga, wakumva abantu baganira, wowe ukagira ubwoba ugahita uhunga. Wakumva abantu hari ibintu bavuga ukagira ngo wenda se barimo barakuvuga kandi batari no kuvuga, ukagira anxiety, ibintu nk'ibyo ugahunga ukababisa. Ikindi nuko akenshi abantu bafite depression, abantu bigunze, bakunda kugira ibitekerezo byo kwiyica, suicide, ibintu byo kwiyahura, akumva buri munsi yumva ko kubaho nta kintu bimumariye, ahubwo akwiriye gupfa, akwiriye kwiyahura. Rimwe na rimwe mwumva banyweye imiti iterwa mu bihingwa, banyweye imiti itandukanye, imiti yica udukoko two mu nzu. Akenshi ibitera ibintu bijyanye no kwiyahura ni depression. Kandi nanone abantu bafite depression ikibaranga bakunda kugira ikibazo cy'umutwe udakira, kubera ko ibitekerezo byabo biba biri occupied n'ibintu bitari bizima, nta motivation baba bafite, nta byiringiro baba bafite. Ibyo rero bituma bagira umutwe, kandi no kubera ko baba barakaye batishimye, ibyo byose bituma bagira umutwe. Depression rero se umuntu yayirinda gute? Icyambere no kumenya ko ubuzima dufite atari ubwacu, ahubwo ubuzima ari ubwa rurema waturemye, tukabushyira mu biganza bye nyine, tukabumukesha. Ibibazo byose biza tukabishyira mu biganza bye, maze akaba ari ubishakira umuti. Icyo nicyo cyambere. Icya kabiri ni ugushaka umuntu wizeye, umuntu wisanzuyeho, umuntu w'inshuti utazagutererana, mukaganira, ukamubwira ibibazo byawe wahuye nabyo, ibibazo ufite, ibibazo unyuramo, maze akaba ari umuntu witeguye kugufasha mu bitekerezo, ndetse akagufasha no mu bindi bintu ukeneye kugira ngo ikibazo ufite cya depression, cyo kwigunga, cyo kwiheba, ukivemo. Iyo rero niyo miti yagufasha. Ikindi ni ukujya kwa muganga, hari utunini batanga, ariko icyambere ni ukwiringira Imana kandi tugasenga, ndetse tukamenya ko Imana ariyo rurema kandi ariyo ifite ijambo ku buzima bwacu. Ndumva rero ibyo ari byo byabafasha. Murakoze, mukomeze mudukunde kuko natwe tubakunda, kandi tubatubagezaho ibibafitiye akamaro kandi bizajya bidufasha twese. Shalom shalom, ndi umuvandimwe wanyu, inshuti yanyu kandi umujyanama wanyu w'ubuzima ndetse n'amagara, John Nyandwi. Naho ubutaha. Murakoze.